reka twongeye tubaye ikaze kuri igihe sport ni YouTube channel sanga y'ikiganiro igihe spotlight ari nacyo cyo kuri uyu munsi nk'ibisanzwe ndi kumwe n'abagenzi banje ndi kumwe na Jado dukuze Jado umeze neza meze neza nta kibazo kumona akabaraga none ari gakira nuko ari bwo dutangiye ayo ngo wasanga nangiye kumena ibanga dukubwe kandi na Tony ku rundi ruhande Tony nawe umeze neza mwaramutse neza cyane neza ibintu nta mahoro nta mahoro cyane yego murabibona rero ko aba bagabo nabo rwose bari tayari kuza kutuganiriza kuri uyu munsi tugiye kuganira ku mukino wiswe umuhuro mu mahoro niyo nyito wahawe ubwo ni umukino wa APR na Rayon Sport uteganyijwe kuwa gatandatu tariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu ku isaha y'isaa 11 ni umukino wo gusogongera stade amahoro niba ariko nabyita akaba ari bwo ese ishusho yawo yimeze ite ibibazo ni byinshi mu bakunzi baya makipe yombi ariko muri rusange n'abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda yewe n'abanyarwanda bose aho bibaza uyu mukino ko ari mu gihe cya transferi abakinnyi baravahe biragenda bite kwinjira ni biteye bite ayo matsiko yose ibyo bintu byose nibyo tugiye kuganira mu gihe gito ya cyane hano muri iki kiganiro cyacu igihe spotlight wenda twihuse cyane dukuze wowe ucyumva iyo nkuru mbere na mbere yaksiyo yawe yabayi oya nje nabanje gutungurwa nagize ngo kenshi kuko abantu bumvaga ku itariki 15 z'ukwa gatandatu ndavuga ni bora bibeshye ni 15 z'ukwa karindwi kuko kwa gatandatu ka meme muri weekend match nkingi byagakwe kuba bizwe imbere ukurikije situation y'amakipe arimo nta kipe nimwe natangira imyitozo amenshi nta batoza bafite na bakinyi bahari ibintu byinshi cyane byahuriranaga kumva ko umukino zaba kwa gatandatu nyabanje gutekereza ko nibeshye ariko byanshimishije Tony were yakso yawe yabayi ukibunira nkuru nange bi ni nk'abandi bose ni nk'abandi bose harimo gutungurwa gusa wenda kubera ko narinza aho bivuye birumvikana ntabwo natunguwe cyane ariko na nibajije nibi cyo cyemezo cyari cyo gikwiye ku Rwanda rwanje niba kukumva ko APR igirwa na Rayon Sport nko dukuzira bivuze amakipe yo mbungu ntabatoza afite kuko na Rayon Sport byitwa ko imufite Jiremete yasoje amasezerano ntabwo arongera APR iracyashaka umutoza nubwo ishobora ko yaramubonye ariko ntabwo iramutangaza abakinnyi nk'uko mubivuze ntibaratangira imyitozo abenshi basoje amasezerano nko muri Rayon Sport twashije umwaka ushize w'imikino ifite abakinnyi 8 bafite amasezerano ntabwo wageze ku ikipe kandi muri abo ngaho harimo n'abanyamahanga baba baragiye iwabo ukibaza ngo amakipe araza gukina gute ibyo aribyo byose harimo gutungurwa n'ibibazo no kwibaza ibibazo byinshi kuri uyu mukino kuko kutangaza buri minsi 5 ni ibintu navuga ngo byibuze cyane ariko ku ruhande rw'umwambwa nukavuga ngo ya ni byishimo kumva ko noneho umupira w'amaguru cyangwa se amakipe yombi tujye kuyabona muri stade amahoro n'abanga benshi twari tunyotewe no kwinjiramo atari no kwinjiramo gusa ngo turebe uburyo yubatse neza ahubwo kuyibona noneho turi kuyiryoherwamo n'umupira w'amaguru ariko ari nacyo wenda twate tunaheraho kuri icyo kintu cyo kuvuga ati se uyu mukino gute bawuhisemo igitekerezo cy'ambere ku mugoroba ku biganiro byabayeho byahuje itangazamakuru ndetse na ministre wa sport madame Rore Mimosa hakabaho hari na president wa Ferwafa munyentwara Alphonse birumvikana ndetse n'umuvugizi wungirije wa guverinoma hari mukuru arinda na PS ubwo bari aho hafi yewe na redam tushinzwe ibikorwa remezo abo bose bari bahari n'umukino bari bagase kariki ari igikorwa remezo cy'umupira w'amaguru by'umwihariko ni stade ishobora kuberamo ibintu byose ariko by'umwihariko ni umupira w'amaguru abantu barabanza kuyumva gute mbere yo kujya mu birori nyirizina biteganyijwe nabyo turi bugaruke wo gato ya cyane icyo gitekerezo cyo niho cyari kiri uremeranya nacyo ko cyaba ari kuri ubwo buryo cyane ko abantu bari kwibaza kukibije kare kukibije gute ariko igitekerezo nyirizina cyari kubanza gusogongera bana testinga muri rusange banareba uko stade izabimeze ese ibintu bizakunda bizagenda bite ubwo hari zo sound nubwo twagiye tubona ama video bazi testinga ariko nazo ni mu bipimwa amatara n'impamvu ngo umukino washyizwe ku isaha y'isaa 11 no kugira ngo igice cy'amere kizabe habona hatitabajwe amatara noneho icya kabiri kizabe noneho n'amatara bayacanye
na yubgayo nuno bayapime barebe tike nayo ishirwa ku gihumbi kugira ngo aba bibe nk'ubusabane abantu bose baze kuko ntekereza ko na match y'igihumbi kibaho APR na Rayon yo ni naheruka biragoye ko amakipe menshi ubu ngubona ko ahera ku 2000 bigena match za Rayon Sport nyinshi noneho zo zibarizwe za 2003 bitatu bitanu ni ibintu abantu bamaze kumenyera inote y'igihumbi rero kuyigaruraho nabyo byaru kugira ngo byibuze abo bantu bazaze benshi bashoboka abatekinisiye ibyo bapima ibyo bareba bazabirebe noneho ku rwego bumva bifuzaho hanyuma noneho igikorwa nyirizina giteganyijwe cyo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 cyangwa se gufeta imyaka 30 igihugu kimaze kibohoye tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ari nacyo nyirizina ari nako gufungura stade amahoro nyirizina ari cyo gihe bizabera nuko nguko gahunda ngeregeje kuyinyuramo nuko nguko gahunda iteye ariko ku kibazo wabonye comment mu magroup agiye atandukanye dukuze ku magroup agiye atandukanye mwagiye mubibona abantu bibaza bakinyi bazavahe ariko by'umwihariko bakagaruka kuri Rayon Sport kuko byibuze APR bavuga ati abakinyi bo barahari n'amavubi wenda zaba yagarutse kandi horana n'abakinyi benshi bo bazaza bari no kuri ritime bavuye muri competition bo bahari ariko Rayon Sport yo bizaba bimeze biteka ni nayo abantu kenshi bari kwibazaho iyo yari taratangira n'imyitozo nibyo nape niratangira ariko we byibuze ifite abakinnyi benshi mu ikipe y'igihugu ikintu cy'ambere wenda n'impungenge abantu bagakwiye kutagira izi imikino ihuza APR na Rayon nubwo banza baryama ninjoro bakavuga mu itondo ngo APR bukina na Rayon Sport abakinnyi baboneka kandi ukaba umukino mwiza n'umukino udasaba izindi motivation zirenze n'umukino udasaba ngo ngo akoze imyiteguro maze ibyumweru biri muri lokali witegura ugira gute n'umukino ubwawo umotiva buri mukinnyi wese wa ukina uwo ari we wese kubijyanye rero n'abakinnyi bari bivuze nibyo koko ari impungenge kuko Rayon Sport abakinnyi twandiye no tunabigaruka hano kuri igihe abakinnyi benshi barangije amasezerano by'umwihariko nta n'ikintu nka Rayon Sport nta munyezamu ifite abanyezamu batatu bose bayo Adolphe yaragiye mbere mu kwa mbere abunyezamu Tamara ejo bundi baramusezereye yarasanze Bonner yarasezerewe Kadimu Ndiya amasezerano yararangiye bivuze ari ni wabo ariko bari na gahunda ko ganira nabo ariko bari bataraganira bivuze ko nta munyezamu yari ifite ibi byose byari bihari ariko uko biri kose Rayon Sport yari ifite gahunda n'umuntu wo kuzategura umwaka utaha wa shampiyona bivuze ko harabari yatangiye kuvugana nabo amakuru yaravuga ko abo bari baratangiye kuvugana kuganira ibiganiro byagezemo hagati bahise bagiye kubyakserera cyane kubera impamvu eshatu icya mbere ni ukugira ngo n'umukino uzagende neza kurushaho kandi gushyira Rayon Sport izabashe gukina neza icya kabiri nuko igiye kubona amafaranga uko amakuru avuga ko hari tutaragira ku mafaranga turi hari akana abantu bari kwibeshyaho ko kuvuga ibintu ngo by'umukino ngibintu byiki match uko yabimeze kose nekereza ko haba ama equipe haba amafana abafana haba n'umukinnyi ku giti cye afite motivation irenze kubera ko ari ikintu gishya kuko n'umukinnyi uzatsinda igitego azabiririmba bizahora bivugwa umukinnyi wa Brazil igitego cyane muri stade amahoro nshya nyuma yo kuvugururwa icyo cyo n'ikintu kizajyaho ikipe izatsinda match ibyo bizaba bisa nk'ibyiyandika bazabiririmba n'ese n'icyo byatwumva ngo kera ngo za panteri cyangwa ngo za yego ni match ngo yafunguye amahoro ya mbere banza ari panteri namukura niyo zari zarafunguye amahoro ubwo Rayon Sport na APR n'ejo bwo ni na APR no hozo na Rayon Sport bizana yorohera ko bizaba zari ibintu byose mpamvu bizarohera navugaga impamvu bizarohera kubona abakinnyi n'amafaranga irayabonye kuko bino minsi ejo bundi bakoze fundraising bashaka amafaranga nayo yagombaga kuba yabonetse muri iki cyumweru miliyoni 40 48 harimo 30 nabyiza kugura abakinnyi barozongera izo wenda bazabona cyangwa se babe bigurisha kuko babizi ko bazayabona ibyo biratuma abakinnyi no kugira ngo tumare impungenge abantu ko wenda Rayon Sport nta bakinnyi ifite ari ukuntu abantu bavuzemo nta bakinnyi bahari ngo na match ngo nta kintu kiri abo nga abyo byose bigiye gukora ku buryo amakuru hari nuko kugeza ku wa kane wa gatatu Rayon Sport abakinnyi bose bazaba hari harimo abashyashya bashobora kugera kuri 7 ndetse ari n'abavuye mu bakiye abantu batanyara gutekerezaho kuko nta nubwo ari abakinnyi wenda ngo bavuye hanze ku buryo twabona aba umurenga afite na ba Christian cyane cyane rwose muri Rayon Sport amahirwe menshi nuko bari muri wenda ngo high note tutabona umunyezamu nka Jean Pierre ari urinzi izamuryana Rayon Sport kuri uyu wa gatandatu ku byashoboka cyane ni ibintu bishoboka kuko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwo buvuga ko bugiye guhita bukanira
ibyo bagisari ibyo bigano byari byatangiye kugira ngo nabo bakinnyi hanyuma bakanazana n'abandi kuko ino mikino ngira ngo woze wari no muri press conference izabiro open na risanse biroshye ko bazana umukinnyi na yindi criteri barimo bagerageza cyangwa barimo baganira ukabona nk'amazina akomeye hari abakinnyi bagiye bacamo nka Cedric Amisa amaze igihe ata nta kipe afite yibereye ngo kandi umukinnyi mwiza umureyo wese wakumvise na Cedric ryaje kuri ino match kandi yashobora n'uwabonye mwabonye amaze amakuru ari kuva muri Tanzania avuga Saito ni gaza umukino umukino umwe nta gahundi hari yo gukomeza batungure ahubwo ikipe ya Rayon Sport ariza afite abakinnyi bakomeye kurusha na APR imanutse iryana rwose kuko muri APR bivuga ko kwera ko umubare w'abakinnyi bake nk'uko twabivuze urumva abanyamahanga benshi bagiye iwabo mu biruhuko ukurikije n'umwanya wari urimo nk'uko twabivugaga iminsi 5 cyangwa 6 ntabwo yagije kuri umukinnyi yabaje akaza ngo akine iyi match bivuga ko amakuru ahari mu nuko muri APR nk'uko wabivuze n'abakinnyi bari mu ikipe y'igihugu kuza kongeraho bacyo bashobora ko ari hano Kigali nabandi bashobora kuva mu ikipe yabo nk'Intare kurumva Intare yakinaga izi playoffs za championnat z'icyo cya kabiri urumva bo baracyari active cyane navuga ngo bo bafite amaguru akiri fresh akimeze neza kurusha abandi bamaze hafi ukwezi kurenga mu biruhuko nyuma yo gutwara championnat nabandi bavuye mu mavubi kuko igiramo igiramo n'abakinnyi benshi cyane hanyuma kuri ayo mazina rero ngiye ku makuru nari mfite anizewe nuko Rayon Sport ubu ngubu yari iri kugenda ikoresha ikintu cyo kicizere niba ariko nabivuga mutual agreement twumvikane mu magambo hanyuma undi utegereza amafaranga nako bimeze no kuri uyu nguyu Merje Jouer niyo nizeye Fred wa Vitaro kapiteni wayo ni Merenye niba abantu bamwibuka kuri match ya Vitaro na Rayon Sport ya indi yateguraga iyi championnat yarangiye ni Merenye kapiteni wabo nayo bari baramwizeye nubwo mukuru ishobora kumudefia ariko nyeka ko nawe arugwita nawe arashobora kwita bamubwira amafaranga yaje nicyo kintu kibakana ko amafaranga nako tugatindeho cyane Rayon Sport nibyo nari ndi kuvuga yari iri kugenda ikoresha ikintu cy'icyizere ugatika twemeranye ibi ngibi izi miliyoni tuzazigwaza ari kritoma mushara n'uyu nguyu wowe tegereza amafaranga gato akiboneka tuzahita dukanda akanyenyeri cyangwa se uzatubona kuri konti yawe nuko nguko byari bimeze no kuwundi mutipe nawe muri Musongati izina naryo nago ribashije kuza ariko nuko nguko Rayon Sport yari imeze ubu ngubu rero amafaranga yaje birihuta turababona ikiganza impamvu byihuta n'ukwanga amafaranga yaje no umukinnyi aramubwira ati we ngwino amafaranga arahari match irangiza tujye tuguha amafaranga ibaze umukinnyi umeze gutyo uvuga uti ngiye kwigaragaza bataza kwisubiraho iyo motivation nini no kuri match idakaze cyane bivuze ko umuntu arerekana potential zari kugura ni match kaze ariko buriya ni match kaze cyane ku bakinnyi bazakina kuko nka Aperio buriya izi kipe zose zifite ibintu bitandukanye APR ifite abakinnyi bamenyeranye wavuga ko benda kumenyana ariko nta mutoza amutoza uhari mutoza wawe yaragiye foje mutoza mushyashu uzaza muri iki cyumweru amakuru ari nuko atazatuza ino match kandi koko ntabwo ubuyobozi bwa fata risk bwo gufata umutoza mushya mu gihugu ahantu hose ni bishya bitumuteza ikipe wende namutsire cyangwa se atakaza akagize umwanya wo kuyiye wonka foje nkeka ko yaza kuba taratoje ira match ya Rayon Sport na APR ya India ya Super Cup yaza kuba taratoje abafana ntago bari kuba baramurakare nko kuba murakare kurusha kuko bose ihuri geruka nubwo yari afitanye imbitere muri championnat baravuga ko batari kwatsinzwe na mukeba bitego bitatu kubusa n'ubundi waza ntago yahita bamuha iyo match Rayon Sport apena amutoza ifite Rayon Sport ifite umutoza utarahagwa amasezerano amakuru avuga ko bamubwiye bati nta nikire tugusaba nta bindi biganiro bihari wowe ni ibintu bibiri bamubwiye bati ni ibintu bibiri nutsi na APR amasezerano ahita araba ari ku meza yarabi kuri Stade Amahoro niyo gutsinda uhite usohoka ufata werekeza hariya hepfo umanuka I Kanombe wigendera nta zindi negosiyasiyo zo kuvuga ibindi byose barabirangiza amafaranga barayumvikanye ariko byibura we amaze kumenyera abakinnyi kandi azi na shampiyona y'u Rwanda aranahari ni ukuvuga ngo aranahari rwose arayitoje ari no kubafasha gutetekta amatarabya yesu biwabo gato yari kuyagarutse yaragarutse ni ukuvuga ngo ni umutoza we uza abakinnyi abo yari afite wenda ashobora kuba ati naku nkabona wa Eric bashobora no kumfasha nkagira gute kongeramo izindirema azibonye nko myitozo gatatu byamworohera mu gihe APR tactiquement
nta mutoza bare kwa makuru avuga ko bashobora kwiha bandanda abo ngabo ba mugabo mutoza abanyeza mukende bafatanya ariko ntabwo akira kuri uri tactique kwa bari ku rwego rwa Jemete twiboneye Froze avuga ati yangzonze yangoye kuri match bakinyeje ubundi kuko ni umukenyi n'umutoza wiga uzi kwiga ikipe none ikintu cyamworohera nuko APR yise kandi APR ishobora gukina ishobora kwidahindutse cyane nkuko Rayon Sports izabihindutse yego ntiyurumva rero n'icyo kikomeza no mukino bigaragara aho guko urebye avantage nini iri kuri Rayon Sports kusho kuri APR kuko sinyaga ko n'ibyo ngibyo ari APR Rayon Sports ishobora gukora ishaka gukora byo kuzana abakinnyi muri test byo kuvugana n'abangaba APR yo hari abakinnyi bumvikanye nayo ayo ngabo hari n'igihe bazazira ntabwo barashinga ngo babwire ati muhite muza kakanya abona kuvuga ngo bahite baza biragoye nizirarangira kandi bo nyine harije bumvikanye bazazira ntibaraba abakinnyi bayo nta nubwo ari muri test wenda ngo bafite pressure n'abantu bazaza igihe bumvikanye niba ari ku itariki 17 cyangwa 18 APR itangiye imyitozo nibwo bazaza kuko ni abantu bafite amazina uko waruna bikomojeho niba wenda buri kipe ishobora kubona miliyoni 100 kuri uyu mukino hari n'amakuru avuga ko Rayon Sports yateganyaga kubona miliyoni 300 zo kugura abakinnyi kandi ngo arenga 80% ikora amaze kuyashyikira urumva ko ni ibintu ushobora kuyorera mugani kuvuga ngo uyu mukinnyi wenda ushobora kumuha 200,000 to 200,000 akaza agakina umukino yakwigaragaza tugahita tumuha amasezerano urumva mugani icyo ngicyo bagikoze ikipe ya Rayon Sports ishobora kwisanga ifite n'ikipe ikomeye kurusha APR ishobora kuri gutekereza abakinnyi yo mu Ntare ishobora kuba igiye gukoresha abanyarwanda isanganywe ahubwo tuvuga kuri APR hari inyarugenge ariko bazwi nka gadi izamu ya gadi gadi azabari gadi arahari gadi yarifata Jiriberi yatera kangahe rwa Rwanda arabavuye mu mavubi narene zavuye mu mavubi nakorodarahari ikipe ari kuruzi APR yo abakinyi irabafite ikipe irahari abanyarwanda bari wenda abanyamahanga ntekereza ko wenda nka batade abangaba wenda batade yabaye ari hafi bugande we yazi ngo narugakiye muri national ugundi se ugundi waza se muri abandi bose ntekereza ko bahari bamba bari zare gusi ntekereza ko bari kuri sinzi ko bari ntekereza ko ari kuri ariko nka APR irabafite nabo nukuza kureba abo bagada bakinnyi bashya Gadi Froduari Rene na Jiriberi nabo kuza umbarenga wenda ashobora gutera muri mukeba amakuru ahari ariko iyo motivation nini kame attention ko kuma ngo umbarenga wenda isakina muri Rayon Sports ako kanya kwita umubona amaruzi muri stade amahoro yambaye uru n'umweru yambaye uru n'umweru ejo bundi yambaye umukara n'umweru ntari yari guterura igihe ahubwo njewe byananciye buriya hari ikintu cyakomeza n'uyu mukino tugiye kubona tukabona nka Rayon Sports mutangaje imbere y'umukino byikakuru nk'ejo kwa gatatu kwa kane cyangwa kwa gatanu kwa kane zamutangaza amakuru ahari reka niyo makuru yasohoka ku myitozo yo muri iki cyumweru bagati tumubonye ikatisari mu nzove tubonye mbarega mu nzove ibintu byaba ari ibindi ntekereza ko rero ikintu cyo twemeranya cyo nuko imungenge abantu bari bafite ngo mace ngo ni imibeya mace ngo nakira ngo kirimo ibyo byo babyibagirwe ubanza ari mace ya kabiri ya gicuti igiye guza Rayon Sports na APR nzipfa gukina data niwe yigeze kubyifuza rimwe ntibyaba ariko nabwo zirahujwe ntabwo zihuje nabwo nizihuje ni ya gicuti ariko zitihuje kuko nakintu bari gukinira ngira ngo ubundi yigeze gukina 2005 igiye president wa FIFA Seburatera za mu Rwanda kuri anniversaire y'imyaka ya nuza ya Ferugafa anniversaire ya Ferugafa kuvigeze muri FIFA kika wenda nk'indi match bigeze gukina muri 97 niba nibuka neza ya Rayon Sports nyagira ya YNL Rayon Sports gatsinda APR 5-2 ubwo nayo niyo ngiyo bizaba ari urumva ni match nkeje ariko still match ya APR na Rayon Sports ari match ikomeye uko abakinnyi baba bahari bose amazina yabo bahari hose tubizi inshuro nyinshi amakipe agiye guhura wenda Rayon Sports iri favori APR ikayitsinda uko APR yagiye itsinda Rayon Sports inshuro nyinshi kandi ifite abanyamahanga nk'umukino ariko gukinira ku mahoro ya APR itsinda 2 ku busa byaharimo igitego cya Manzi na Lage yabatsinze APR idafite abakinnyi wenda bakahambaye nk'abareyo Rayon Sports ifite abanyamahanga bakomeye ari gere Rayon Sports yabaga ari iri munsi ariko igatsinda APR nka cyageje ubu nyine mu kino Super Coupe no mukino ubwo ni retired tuzi ko abayobozi bano makipe yombi ntabwo bumvikana reka tubivuge gutyo urubiza amagambo bagiye baterana wejo bundi umwe akavuga ati mukeba ntago nari abakeba turi ku rwego rwo mu Rwanda nawe na mpuzamahanga urubagiye guhura urumva ni match itazanamo ntagiye n'umuntu ugira impungenge ngo urumva ngo ni imibaya nk'uko warubivuze nta bakinnyi bahari bari zabigenda
izabigenda cyane kushize izindi zose wanabonye ahubwo match ya mbere muri stade Amahoro izabiteye ubwo nge nanavuga ko ari umukino giye no gusiga impact nziza cyangwa se ingaruka nziza mu kwibuka kwa makipe yombi kuko ikipe izatsindwa nizatsinda hari kiwo kizagaragaza hari kiwo kizagaragara aho ngaho bizahita bigaragaza ko amakipe akwiye kubasereye mu kwiyubaka cyane nko APR izaba yitegura Sekafa Kagame Cup yigijwe imbere izaba gatete tarikeshe 3 z'ukwa 2022 izo kwezi kwa 7 muri Tanzania na Dar es Salaam urumva ko biraza gushyira ikipe kugitutu nubwo yagomba gutangira imyitozo kuri 17 kuwa mbere utaha ariko gaba ifite mu kino imbere y'iminsi ibiri urumva ni ibintu gize na Rayon Sport yagomba gutangira imyitozo tariki ya mbere z'ukwa 7 nayo urumva igiye kigiye imbere ntabwo sinumva ko ikipe iraza gukina match kwa gatandatu ngo ihite yongereryamo ibyumweru bibiri nange n'icyo kintu ndi kwibaza barateri biragaragara ko iki cyumweru byaze yokunzwe banatangiye ubu mwimyitozo rwose baba mbere bayikora abantu bari hehe tugira rega n'amahirwe buri Rwanda ni ruto niyo waba ukomoka irusizi niyo waba uri zanyagatari niyo waba uri he umuntu n'ukugutumaho urara umugezeho rwose nako kanyu nako kanyu urara umugezeho nekereza ko rero gahunda zo nuko ngo kuzimeze ikindi cyanyuma twasorezaho mu kibuga cyo turemeranya ko byo umupira bwo zabugenda ku mazina mashya yitezwe ku mpande zombi icya kabiri ubwitabire byo nuruca abana narwo twirwa tubigarukaho umuntu wese afite amatsiko yo kureba ira stade urwegiriho amareyo byo kuvuga ngo byo mu ruhango sinzi ngo mwicumi ngeragezemo ndatakara nakubeshye byanyobiye kubimenya ko arena icyuzura arena icyuzura ryo winjiraga wajya gusubira aho waruri ukahabura ngo ra basket cyane pe nakubeshye arena arena yigemo kenshi nubundi nabwo washobora kubuzi iyo uzihinduye biragora wabaye gushobora kubuzi ubare wari wicayeho urwande wari wicayemo ariko ugasa ngaho winjiriye siho uri kuhabona hakurya kandi bisaba kuzenguruka hari igihe ugeramo ukabona wari wiciye nko mu 115 ukabona uri nko mu 100 ukagibona wari wiciye hari hirya urabona se da traverse mu kibuga nibiri bukunda urongera ugasoka ukajya kuyize ariko bimeze na stade amaro urumva ko ayo matsiko kare dufite amabantu menshi bamaze bisabona amafoto byakorabyo ni stade ni stade kwa rahica mu Remera nkunda kuba manyura kenshi ni stade ni stade iyo ni nyuma iyibona n'icyo ukundi bimeze no sound ya koni meze buri kimwe cyose gihari urumva uko biri kose nkeka ko no kwa gatandatu wena nti barabitubwira izira runje zimwe zaba zikora ku buryo murashobora no gusoka gafata ya ko kunywa ko kurya hari ya murano muri ayo masaha y'umugoro kwa gatandatu abantu bashobora kugera kuva ku isa isa 10 bagatangira kwinaga mutuntu saa 10 match gatangira n'ubundi ukuntu gahunda iteye match ni saa 10 nima izafungurwa mbere y'amasaha 2 cyangwa 3 ayi saa 10 nge saa 9 zaba amazi umuziki byo nuruca abana ufa mwarazumvish saundi abantu ihuye saundi abantu bihuye saundi barayemeye stade amahoro y'inono iri nzihuye urumva sound ibyo nuruca abana akaziki aho ngaho azaba ari kwa gatandatu amafoto na match zihari nahe ushatse wabigira mbere umuntu akaba yirira amafoto areba ibyari byo abantu bagenda binjira saa 11 igice cya mbere habona igice cya kabiri saa 12 itarabaricanye nabyo biri muzaba biri gupimwa bareba uko ibintu bimeze abantu bazaba bagenda baba stade amahoro nekereza ko ni nurundi rugendo shuri cyangwa se nukundi gusohoka uko abantu bifata akajya Nyandungu agiye kureba ibiki na hariya naho ntekereza ko azaba ari weekend azaba ari umunsi wo gusohoka muri stade za Wembley na za Old Trafford bagenda banyuramo bareba uko ibintu bimeze ikindi ku matike nabyo biraza gusobanuka vuba gusa ikiriho cyo ni ukugura online abantu bamaze kubimenyera arena ni ukugura online itike biriho uzavuga ati ninjire kuri gate wenda ya 10 winjire kuri broke wende ya 7 kwitike biba biriho numwanya naho uri bwicara hanga ukibona iyo kimara kugera kuri broke kwitike uhita ubona handitse hose ni apa cyangwa ni lowa nicara hejuru cyangwa ndicara hasi cyane icyo nacyo ukimenye nyuma yo kuvaho intebe zizaza ugasese ni lowa cyangwa ni koramu nzaba nicaye hatambitse cyangwa nzaba manutse ahamanuka cyangwa se hatambitse icyo nacyo kwitike bitabibona buhita ugati uri ku intebe ya 7 uhita ugenda wicare ku ntebe yawe ya 7 ubundi amatike ni ngo mu ndege utaje n'umwanya uzaburi vi ntakintu kizaba kiriho gahunda ni y'indege ni ibintu by'igisirimu giteye ubwoba ni n'urugendo shuri abantu babanze bagende bige niba ushaka kuzasura andi mastade ya handi abantu babanze bagere ibi bintu
n'abaturanye bashobora kwambuka kuko ntiwabibonye se amafoto asohotse abantu se nibatanga abarundi niba batwitinga abagande niba abandi oya abantu bose stadabareba gose nk'abantu bashobora kwiyaminiya nk'abagande bakamanuka abarundi bakambuka hehe abantu bakaza kureba kirya gikorwa remezo giteye ubwo none akayaga kaba karimo ku masaha y'umugoro ni ibindi bindi menya bakirinyi bazaba bagiye ari abantu banza bari bazaba bari kwa gatano nyaka ko ari abantu kwa gatano bazarara mu migini n'abategeje uwo bita batwaje zatangira guserebeka abo gati muhajiri ni njya zatsinda serebeka kuba mavi ibintu bizaba ari ibindi igitego cya mbere kuri ramatch buri anindera kuri stade amahoro basanga atazakina Ndabona nuza yo kureba uko bizaba bimeze nka 11 tuzatureba ari abantu bazatanga prediction y'umukiza uzafungura amazamu ari abantu banyuzamo bareba uko ibintu bimeze gusabye azaba ari ibirori nuko nguko gahunda iteye kwinjira ni note y'igihumbi ahasigaye hose ibihumbi 10 muri VIP ariko ngone hasi hose VIP ni hasi y'ikibuga aya nibyo VIP harya hegera ikibuga ni VIP harya hasi hose hegera ikibuga hanyuma uko bigenda bizamuka ni ahasigaye uretse agace kamwe kari harya kabanyamakuru kabanyamakuru harya kuri bina bice hakaza harya uruhande rw'abanyamakuru hagati yawo hakaba abanyamakuru kuri uruhande n'urundi ruhande ariko hagati yawo hari VIP ni hari cyane biramo tujya tuberamo hari hari VIP n'ebyiri hari birya bira biri hejuru akaba na VIP andi itangira neza mu ruzo n'ebyiri zirabyo ari amatisho ntago azagurishwa ntwango atazagurishwa kuva ku banyamakuru kugaruka harya muri VIP hamwe mu hagati noneho hari ukuntu ubona harimo no hagati noneho uba usa nkahuri kuri level nziza noneho witegeye kuko nk'abanyamakuru bo bari hejuru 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 no kureba abanyamakuru cyambere arazana abanyamakuru nayo iri harano kwandikira azari mu kamera ushobora no gusubiza inyuma kandi ngo ni imyanya 200 kwa kuniga ukuntu biri gukora ukakora nko gukora live uri ngo ni imyanya 200 y'abanyamakuru bari ready gukora live usubiza inyuma bakora live usubiza inyuma ukareba niba ukora live ugasubiza inyuma ukareba eh no mukiba hejo ne ninde ugasubiza inyuma kuri tuyekara tuyari natu uri kuri live uko nibiza abaza ngo wamenye nari ndu hafi karita azajya yisubiriza inyuma reba ibyo nibizima cyane nurundi rwego amatsiko ni menshi ku bantu bose ubwitabire nyabuna amatike amasisteme bigitangira ministeri kimara kubitangaza umuntu utazayigura mbere ndamukomeza kuko abantu bose barerekereje bategeze kureba ati ni ryari amatike ajya hanze ubundi ukuntu ibintu bimeze nka kumwe ujyubona ba Usain Bolt kumwe bajya basiganwa bagati ready ukamona abaye hagurutse ho gatoye ubwo ukatubona rino cyangwa bimwe byo mu mazi byo muri piscine mbona batanya bameze gutya bagasifura ati muwe tayari kubukata mwina nuko nguko ibintu bimeze abantu bose bararekereje mana yake ubwo rero duhure ku munsi wo kuwa gatandatu igihe Sporting bisanzwe ibibera byose live coverage iteye ubwoba yo kurundi rwego ibintu byose ari bishya muri stade nshya ubwo navuga ko intango rero ni kuwa gatandatu rega duhure kuri izo tariki ku isaha y'isaa 11 nibwo match izabitangiye ariko stade zafungurwa mbere y'amasaha abiri rwose nka saa 9 imiryango izabifunguye amafoto menshi cyane abantu babanze bajye kureba stade amahoro ukimeze abantu babonaga video babonaga amafoto ukabona bare excited cyane kuyigeramo rero nekereza ko azaba ari ibindi reka twe tube ducumbikiye ahangaha rero mwabagabo mwe tuzahure toninda gushimiye urakoze cyane nadukuze nawe ndamushimiye ubwo namwe tuzahure muri stade amahoro ku munsi wo kuwa gatandatu tariki 15 z'uku kwezi kwa gatandatu